Let's go. Inkomoko y'agahinda mu bantu. Agahinda kajya kuza mu bantu. Umwana w'umuhungu yahuye inka. Ise yari amufite ari umwe. Amaze kwahura inka, yahura inyana. Amaze kugera ku gasozi, ati: "Wa nyana we, nkuragira ubwatsi bwiza, nkuhire amazi nshaka, uzabyare inyana nziza, nzayikwe umukobwa mbengutse." Agahinda kati: "Aho uzakwa nzahatahira." Umwana bukeye yahuye inka, agahinda gasubiramo ya magambo, kongera kubimubwira. Umwana aragira ahandi. Amaze kuragira ahandi, bukeye inyana irabyara, ibyara indi nyana. Agira se ati: "Uzankwere umukobwa wa naka." Aramukoye. Umunsi yaraye arongoye, shebuja araza, abwira se ati: "Ndashaka umuhungu wawe ngo utabare." Undi ati: "Se muratabara mute ko yarongoye ejo? Ubu yava aha ngaha koko agatabara?" Undi ati: "Niwanga ko dutabarana ndakunyaga." Undi ati: "Kunyagwa? Uwo mugeni nasigara aho ngaho nzamusanga ntabare." Amaze kugenda, ageze mu nzira, agahinda kareba uko ari n'uko yasaga, kagaruka mu ishusho ya wa muhungu, karagaruka no kwa se. Se ngo amare kumukubita ijisho, ati: "Se data, ko wari utabaye, bigenze bite?" Undi rero uri mu ishusho ya wa muhungu ati: "Databuja arambwiye ngo ndongoye vuba nintahe, umuhungu muzima araje yisangiye umugore." Agahinda rero karaje kisangiye umugore w'umwana w'umuhungu watabaye hamwe na shebuja. Abaye aho abyaye umwana w'umuhungu, umugore aramwonsa, aramututsa. Bukeye asubizayo umukobwa, aramwonsa, aramututsa. Agejeje ku wa gatatu, umugabo aratabarukana na se, aratabaruka na shebuja n'imiryango azanye. Ngo amare gutunguka, ati: "Nimucanire inka." Se ati: "Ese inka turazicanira zivuye he?" Undi ati: "Ese sindi kanaka umwana wawe?" Undi ati: "Umwana wanjye yiriwe ajya hehe, ko ntaho yiriwe ajya, ko umwana wanjye ari hano akaba ntaho yagiye, ko yageze mu nzira shebuja akamugarura? Ikikuzanye ni izo nka uje kunyereka, ko nabyaye umwana umwe akaba ari aho? Ni ukugira ngo urye ibyanjye, numara kubirya uzayobore umuryango uwushyire so?" Ati: "Ntabwo nkwemereye." Umwana ati: "Bikamera bite?" Undi ati: "Ntabwo nkwemereye." Umwana agiye no kwa shebuja ati: "Tabara, dore naje n'imiryango nzanye, none data yanyirukanye, yambujije kugera mu rugo." Undi ati: "Shwi." Shebuja arahuruye, araje n'umugaragu we, ati: "Bite, wampaye umuhungu wawe, wampaye umutabazi, tugatabarana, twamara gutabarana none tukaba dutabarukanye amahoro, kuki wamubujije kujya mu rugo?" Undi ati: "Umwana wanjye wamwoherereje ari mu nzira, uhageze wowe wamwoherereje umubwira uti: 'Reka da, ntabwo uri butabare kuko urongoye vuba.'" Umugabo ati: "Reka da, ntabwo namwohereje, umwana wawe ni uyu nguyu, niwe ubonye." Undi ati: "Hinga nkwereke." Yikoza mu nzu, agiye gusohora ka gahinda, agahinda kati: "Hinga nze mbakize." Arakenyeye, umwana w'umuhungu araje. Amaze gutunguka ati: "Yewe kana." Undi ati: "Igihe wari uragiye inyana, ukayibwira ngo uyuhire amazi meza, uyiragire ubwatsi bwiza, uyuhire amazi ushaka, ngo izabyare inyana nziza, uzayikwe umukobwa ubengutse." Ati: "Ni njye wakubwiraga ngo uzakwa ntahire." Ati: "Maze ntacyo wirirwa mupfa, ni njye gahinda mu nka, ni njye gahinda mu bantu, ni njye gahinda mu ihene, ni njye gahinda mu ntama." Ikintu cyose cyabagaho kikagira agahinda. None ubu ngubu ikintu cyose kigiye kuzabaho kigira agahinda, kigire ikikibabaza. Ati: "Kuva ubu kandi n'ubu ndasiga mbiberetse, nubwo mutabigiraga." Ati: "Ariko noneho inga nkubise mu rugo rwawe, nsubire mu nzu, ntware intwaro yanjye nigendere." Asubiyeyo mu nzu, agahinda karigitana n'umuryango n'abana. Umuhungu asubiye kujya kwinjira mu nzu, aheba umugore, aheba abana be, aheba buri kimwe cyose. Ahera ko agira agahinda ariyahura. Agahinda kaza ubwo ariyahura, se akubise amaso uwo muhungu we wiyahuriye, agahinda karamwica. Ubona umwana wanjye, ati: "Ubona umwana wanjye nacunaguje, none nkaba mubuze, n'uwo nari mfite nkaba mubuze." Ahera ko nawe ariyahura. Nuko agahinda niko kuza mu bantu gutyo.